urareba iki ako buretse gato uyu mukecuru wanze musome ntabwo ariko arumva noneho uzi defoye nuko aba ashaka kugaragaza ko dufite umujinya urumva ariko reka mubaze ubundi wa mukecuru tujye tuvugisha ukuri twe kujya tubeye nk'ubu koko muri ino nzu ugendamo urya ibiryo by'ubuntu ukora ibintu byose urabikora arya mu nzu ubundi reka nkubaze aryama ahantu heza atishyura nyamara reka nkubwire dushobora kuba uyu mukecuru uzi ko ashobora no kutuzaturuka cyane ujya ubitekereza ikirenze ibyo akora akuze kugira ngo umuntu yifate ateranye umugore n'umugabo noneho ubwo anarimo ntanibuke yuko banamucumbikiye cyangwa se n'umuntu utandukanye utekereza ko se kuturoga byari ibintu bikomeye kuri we wamenya aha ngaha wacigatiye n'ibiki ko wasanga afitemo n'ibigiro utamenya ubundi grafire kuki yemera ko ibi bintu byose byinjira mu nzu n'umusore wawe nawe ubanza afite ikibazo mu mutwe reka nkubwize ukuri mbere yo kugenda buretse aho ngaho unyumve neza kandi ubwoba nsigaje ikintu kumukorera ikintu kimwe amatwi kuyakuraho ubundi kuvuga no kumva nka misiyo nkaba ndayishobora oya ko ni ugufata umukasi umuntu agacishamo kaza gaturuka turunevisi aho ngaho urajya he kandi akagirishwa ubwoba iki ni igiki none uri kumereza reka njye mubwize ukuri iki kintu ni igiki wasanga ko yicaye ibirori wanze kuva muri ino nzu muri uru rugo uzahava umuraba nari nibyo ngiye kuvuga noneho nzabisozereze rimwe cyangwa umuntu azagenda kurya ushaka ugenda utange raporo oya ko umuntu ugira ute ariko umva sho reka umuntu azagenda amuryaho amutapfuna gake uyu munsi dutapfuna izuru kubera ko twatapfunye ururimi rero tuzatapfuna ikirenge ejo bundi twigendera atasucyati uri kureba iki tugiye kureba wacyangwa Mama Matoni sat in silence, shadows whispering their violence. The meal and grace with daggers behind, cutting marmalade, cutting her mind. But she writes, oh she writes, words bleeding through the night. Mama Matoni saw it all. They stole her voice but not her call. Justice runs slow but it must come before the wicked make her numb. Her hands dig deep an empty hole, forgetful of the cost, the toll. They said they'd end her, they swore, but her pain still beats at the core. Oh, the wolves are dressed as kin. They wore their lives like second skin. Now justice knocks, time to begin.
just fight, let it win. Mama Matoni saw it all. They stole her voice but not her call. Justice runs slow but it must come before the wicked make her numb.